Bahaye ikaze mwese mukomeje gukurikira Royal TV uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro ubuzima bwawe ni ikiganiro mugezweho nanjye Debi Konsole iradukunda ni buri munsi ku isaha isambiri zirenzeho iminota 20 kuri uyu munsi rero tugiye kuganira ku burwayi bw'umuvuduko w'amaraso twegereye Professor Dr. Mucumbitsi Joseph aratubwira byinshi kuri ubu burwayi ndetse anatubwire uburyo bwakwirindwa. Ndi Professor Joseph Mucumbitsi, ndi umuganga nkaba mvura abana ariko mvura cyane cyane n'indwara z'umutima mu bana kandi nkaba nkuriye fondation y'umutima mu Rwanda ireba ibibazo by'indwara z'umutima mu Rwanda no kugerageza gukangurira abanyarwanda kuzirinda nkaba rero mu kazi ka buri munsi nkorera hano kuri Deva Medical Center ni ivuriro rishya rigamije cyane cyane kwita ku ndwara zitandura mu Banyarwanda mu bantu bakuru ariko no mu bana mu izo ndwara zitandura kubera ko nyine mvura indwara z'umutima tukaba twita cyane cyane ku ndwara z'umutima ariko indwara z'umutima zijyana na diabete zijyana n'umuvuduko mwinshi w'amaraso zijyana n'ubunini bukabije mbese hano mu ivuriro nibyo tugerageza kwitaho cyane cyane usibye ko tuvura n'amenyo dufite n'inzobere mu ndwara zo mu muhogo amazuru n'amatwi tukaba dufite n'abavura indwara muri rusange bita general medicine nkaba ariko kuko abavura indwara z'umutima cyane cyane mu bana turi babiri gusa mu gihugu ndacyakorera ni Kanombe njyayo rimwe mu cyumweru ndetse no ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal naho mfiteyo umunsi umwe njyayo. Mukomoje ku burwayi bw'umutima uyu munsi nagira ngo tugaruke ku ndwara ya hypertension. Ese hypertension ubundi ni iki? Mu Kinyarwanda twagereje ko n'izina abantu bumva tuvuga ko hari umuvuduko mwinshi w'amaraso kuko kugira ngo umenye iyo ndwara ugomba gupima blood pressure tension artérielle cyangwa umuvuduko w'amaraso hari ibyuma byo kupima waba urengeje ibipimo bitewe n'imyaka ufite birumvikana aho ni ugutandukanya abana n'abantu bakuru mu bana dukurikiza uburebure n'ibiro bafite n'imyaka bafite niho umenya ko afite umuvuduko mwinshi cyangwa se atawufite ariko mu bantu bakuru muri rusange ifatizo iteka iyo upimye umuntu iguha imashini iguhima imibare ibiri uwo hejuru bita systolic blood pressure n'uwo hasi diastolic blood pressure iyo mibare ntigomba kurenga uwo hejuru 140 uwo hasi 90 iyo ni mibare y'ifatizo ituma dutangira kuvuga ko umuntu afite umuvuduko mwinshi w'amaraso ariko iyo tugira inama abantu tuvuga ko ibyiza ari ukuguma munsi y'130 kuri 80 umuvuduko mwinshi w'amaraso rero ni indwara ubwayo ariko noneho ni indwara ijyana n'izindi ndwara z'umutima iyo ufite ushobora kugira ikibazo cy'umutima ubwawo ukagira myocardial infarction ushobora kugira indwara y'ubwonko niko navuga byo bita stroke kubera yuko umuvuduko mwinshi w'amaraso mu bwonko byatumye hari imitsi iturika ukava amaraso mu bwonko cyangwa se hari imitsi imwe yafunganye igatuma igice cy'ubwonko kimwe kitabona oxygen
ibyo byombi bigatuma wagira ubumuga mujya mubona abantu bamugara uruhande rumwe ntabashe kugenda akaboko ntigakore ntabashe kuvuga iyo ni stroke kenshi iterwa nyine n'umuvuduko mwinshi w'amaraso bishobora kugira ingaruka ku mpyiko muzi ko hari abantu bagira renal failure impyiko ntizikore neza ndetse hakabamo abakenera gukorerwa ibyo bita dialyse cyangwa dialysis kubera yuko impyiko zitagikura imyanda mu maraso bihagije bishobora guterwa n'umuvuduko mwinshi w'amaraso wabanye imyaka myinshi utazi kuwufite mutubwiye ibijyanye n'umuvuduko w'amaraso ibishobora gutera iby'umuvuduko w'amaraso ushobora gutera mbese n'inkingaruka zo kugira umuvuduko w'amaraso uri hejuru cyane wenda twababaza ni iki gitera kuko umuvuduko w'amaraso yego yenda nibyo mba nahereyeho koko ntabwo hari impamvu imwe itera iyo ndwara ahubwo ni iyo ndwara ituruka ku mpamvu nyinshi zishobora guhurirana icyambere na mbere nkuko twabivuze bishobora guterwa n'ibiro byinshi kugira umubyibuhuka bije bishobora guterwa no kunywa inzoga nyinshi bishobora guterwa no kurya umunyu mwinshi bishobora guterwa no kunywa itabi bishobora guterwa no guhora muri stress ibyo byose ariko ntabwo kimwe cyonyine cyabitera yenda ariko kenshi haba hari byibura bibiri bitatu bihuriranye ukanongeraho noneho no kuba kamere yawe ituma ushobora kurwara iyo ndwara ibyo mbivugiye yuko mu bushakashatsi berekanye yuko tuvuge abirabura muri kamere yabo bafite kuba barwara iyo ndwara y'umuvuduko mwinshi w'amaraso kurusha andi moko rero ibyo byose hamwe bituma hagati mbese guhera ku myaka 25 bituma bavuga yuko umuntu mukuru muri batatu tuvuge bane mu icumi udashobora kuzageza imyaka 80 utaragira umuvuduko mwinshi w'amaraso n'abantu benshi cyane ku buryo bavuga yuko mu isi tumaze kugera muri miliyari y'abantu babana n'umuvuduko mwinshi w'amaraso kandi 75% kwijana mu iyo miliyari bari mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere nk'ibyacu nk'u Rwanda ndetse bavuga yuko niba nta gikozwe gihagije muri 2025 bazaba bageze muri miliyari 1,560,000 ni ukuvuga ni ikibazo kigenda kiyongera uti kubera iki kubera ko muri rusange za mpamvu nagiye mvuga zifite aho zihuriye n'imibereho yacu bifite aho bihuriye nuko abantu basigaye babaho igihe kirekire kurusha bakurambere bacu ubu mu Rwanda tugeze muri moyenne y'imyaka 65 ndetse ni ukuvuga ngo yenda mu 1990 nta munyarwanda yenda warenzaga imyaka 30 kubera indwara zabagaho n'imibereho ariko ubu ngubu kuko tubaho neza kurushaho kuko twivuza kurushaho dushobora kugeza mu iyo myaka myinshi rero uko imyaka yiyongera no kuba warwara iyo ndwara y'umuvuduko mwinshi w'amaraso biriyongera icyo ni kimwe icya kabiri ni umuvuduko w'iterambere ni ukuvuga ngo twahinduye imibereho b'abakurambere bacu nakubwiraga bagendaga n'amaguru bakoraga imirimo y'ingufu n'ubu abanyarwanda abenshi nibyo bagikora koko ariko hari bamwe nkatwe tuba mu mujyi twahinduye imibereho dusigaye twirwa twicaye cyangwa turyamye nicyo gihe cyinshi dukoresha mu munsi kuko niba ugiye ku kazi mu gitondo urabyutse uhise ujya ku kazi wiriwe wicaye ku foteyi mu biro
urangije akazi ufashe imodoka cyangwa bisi uratashye wicaye mu fote yawe wicaye imbere ya televiziyo hanyuma ugiye kuryama kuvuga mwiyo gahunda yose ni nibyo twita sedentarity kuba nta tudakoresha umubiri wacu duhora twicaye cyangwa turyamye icyo ni kimwe mu bibazo bikomeye bituma nyine ibiro byiyongera kongeraho noneho rero ni mirire yahindutse bantu basigaye barya amavuta menshi banywa inzoga nyinshi banywa itabi ryinshi kurushaho yenda kurusha kera ariko noneho bikaza gukubitira no mu buryo turya ibiryo ubwabyo ni ukuvuga ngo za mboga kenshi zirahenda ntiziboneka imbuto byo sinakubwira ni nkeya ku isoko zirahenze kandi nibyo biryo byiza ubundi twagombye kurya kongeraho rero ibinyobwa byose birimo amasukari y'amoko yose yaba inzoga cyangwa se n'indi mitobe yose ibyo byose bihurirana kugira ngo byongere bwa bunini bukabije ndetse nyine bibindiri kuri za ndwara zitandura muri rusange cyane cyane rero iz'umutima ndetse n'umuvuduko mwinshi w'amaraso ubu ngubu bavuga yuko mu isi yose buri mwaka hapfa miliyoni 9,400,000 z'abantu bazize umuvuduko w'amaraso gusa iyo ufashe indwara z'umutima n'iz'imiyoboro itwara amaraso ukabishyira hamwe za miliyoni zigera muri 17,200,000 by'abantu bapfa mu mwaka mu isi yose kandi nkuko nakubwiye 75% to 80% mwabo bapfa ni mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere kuki kubera yuko abarwaye izo ndwara bari mu bihugu byishoboye barivuza ariko twebwe iyo ugize stroke akenshi urapfa kuko tudafite ubushobozi bwo kukuvura ni kuvuga rero mu bihugu by'abakennye bitaragera ku buvuzi bufatika niho abo bantu bazazira izo ndwara kurusha mu bihugu bikize aho ho ntabwo ari byo abantu kenshi bakunda kwibeshya bavuga ngo izo ndwara z'umuvuduko w'amaraso ukabije indwara z'umutima ngo ni indwara z'abakire ntabwo ari byo kubera ko muri za mpamvu nagiye nkubwira zishobora gutuma ugira ubwo burwayi hari izo n'abari mu giturage b'abakene nabo bafite nabo banywa itabi nabo banywa inzoga nabo barya umunyu mwinshi nabo yenda ntibabona ya ndyo nziza irimo imbuto n'imboga bihagije kandi nabo amavuta barayarya yenda ndetse mabikurusha akoreshwa n'abakire kuko ahendutse usanga na mamesa yenda se na mavuta y'inka yenda se ushobora gusanga amavuta bakoresha mu biryo yenda nubwo batayarya cyane nk'abo mu mujyi ariko nabo bafite amavuta yenda atari meza ni ukuvuga ngo noneho na cya kindi cy'umwihariko cya kamere ushobora kuba uri mu giturage uri umukene utabyibushye bikabije ariko ufite amahirwe make kuko uri umwirabura yo kugira n'umuvuduko mwinshi w'amaraso rero ntabwo ari indwara y'abakire gusa ni indwara y'abanyarwanda twese ishobora kutugeraho muravuze ko ari indwara buri muntu wese ari umukandida kuba yagerwaho n'iyo ndwara ese ni ikintu cyakorwa mu rwego rwo kwirinda iyo ndwara urakoze navuga yuko ibigomba gukorwa biri ku nzego tuvuge ebyiri duhere ku kireba buri muntu kuko ikibazo iyo bamenye ko ufite iyo ndwara icya mbere ni gutumenya yuko ufite indwara
kuko yindi mibare ntakubwiye bavuga ni ibice bya ni ngo nitegeko ry'ibice bya kabiri igice cya kabiri mu bantu bafite umuvuduko mwinshi w'amaraso ntibaba bazi ko bawufite igice cya kabiri mu bamenye ko bawufite ntabwo bivuza igice cya kabiri mu bagiye kwivuza niyo babahaye imiti bakabagira n'inama ntibabikurikiza bihagije kugira ngo bashobore kugera ku muvuduko w'amaraso ukwiriye kenshi cyane cyane abanyarwanda mu byo tubona batinya cyangwa banga imiti ndetse iyo umubwiye ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso kenshi bamwe barakubwira ngo iyo bizamutse ndabyumva yavuga ko abyumva akavuga ngo nzajya nk'umuti igihe byazamutse kandi ntabwo ari byo siko bigomba kugenda ikindi biragora cyane kugira ngo umuntu yemere ko afite indwara twibanire atazashobora kwivuza ngo ikire kuko ntabwo ikira uti kukidakira ntikira kubera ko umuvuduko mwinshi w'amaraso ukuca mwo mutsi mwiyo tiyo kubera iyo pression izo ngufu ishyira ku navuga ku nkuta z'uwo muyoboro utwara amaraso uwo muyoboro utwara amaraso nawo ugereza kwirwanaho wakwirwanaho ukagira ukagenda ugira imitsi ikomeye cyane mu nkuta zawo kugira ngo urwanye izo ngufu z'ayo maraso afite umuvuduko mwinshi ni ukuvuga umuyoboro utwara amaraso ugenda uhinduka buhoro buhoro muri kamere yawo uburyo ukoze ku buryo rero iyo uko kuntu ugenda uhinduka kubera ko umaranye iyo ndwara igihe ntibisubira inyuma niyo bakuvuye ntabwo ya mitsi yongera ngo za muscle ya mitsi yagiye ibamo mu nkuta zaho igenda igabanuka ntibisubira inyuma ni ukuvuga nitwibanire ntibikira ibyo rero abantu biragoye uko babyemera ku buryo usanga kenshi ajya kwivuza bakamuha imiti bikagabanuka akumva yakize akayireka nakubwira rero nti 50% mu bivuza ntibagera kuri target ntibagera ku mibare yari ikwiriye kuko batanga imiti neza ariko noneho mu kwivuza icyangombwa cya mbere na mbere ni uguhindura imibereho ibyo ni ibintu umuntu atagukorera akugira inama akabigutegeka ariko utabikoze yakugira ateze naho hari ikibazo gikomeye niyo mpamvu navugaga nti kwirinda iyo ndwara bwa mbere na mbere niba utarayirwara byo yenda biroroshye kubivuga za mpamvu zose twagiye tuvuga zirinde mu mibereho yawe urakora imyitozo ngororamubiri amategeko ni byibura 30 minutes ya siporo yoroheje urugero dutanga niyo mpamvu mu byo dukora byose nibyo kenshi twerekana ugomba kugendera n'amaguru kugendera n'amaguru si ukwirukanka si ukujya muri gym tonic si ukujya muri siporo zihenze muri salle utanga amafaranga oya ni ukugenda 30 minutes ku munsi byibura 5 mu cyumweru icyo ni icya mbere ni ukurwanya kwa kundi guhora twicaye icya kabiri ariko ukabitangira uri muto ni ukuvuga n'abana batoya twagombye kubaha kubatoza uwo muco wo kujya bagenda n'amaguru ko tubatwara mu modoka dutuma bakina ntibabona n'aho bakinira ntibazi gukina agapira karere ntibakimenye kuyikina mbese imikino y'abana yabaye mikeya mu mujyi umuco rero w'imyitozo ngororamubiri guhera ku myaka 7 kugeza ku 77 buri muntu yagombye kubishobora ariko iyo ni umuco wa buri muntu
icyakabiri niba ufite ibiro byinshi bigabanye buri muntu kubera uburebure afite ashobora kugira ibiro bitarenze ahanaha niyo mpamvu iyo bafashe uburebure bwawe n'ibiro byawe bakubwire hano icyo twita BMI body mass index nicyo kikwerekana niba ufite ubunini bukabije kushoba kuri munini uri na muremure ukabudafite ikibazo nk'umuntu mugufi ufite ibiro yenda biri munsi y'ibyawe kuko byose bigendana n'uburebure bwawe ugomba gutakaza ibiro mu kurya indyo yuzuye kandi ibereye ubuzima bwiza bw'umutima ibyo twabivuze cyane cyane ugomba kubamo imboga ugomba kubamo imbuto igomba kubamo umunyu muke umunyu yenda tuhite tuvugaho ntaza kubyibagirwa ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bose ahenshi mu isi yose mvuga muri Afurika cyangwa hano gusa barya grama hagati y'icyenda na cumi n'ebyiri z'umunyu ku munsi ni byinshi cyane amabwiriza avuga ko undi utagombye kurenza amagarama atanu y'umunyu ku munsi ni ukuvuga akayiko kariya gatoya k'icyayi kuzuye umunyu niwe utagombye kurenza dutekereje twese twasanga turenza ko kenshi ugera ku mezi ugahita wongera mutarandajya ngo wumve noneho ariko hari n'ibiryo biba mu munyu mwinshi kandi cyane cyane ibiryo bateka bagashaka kubigumana igihe nabyo biba mu munyu mwinshi ibi byose basigaye bagurisha amabureti biki byose ahantu hose kenshi haba harimo umunyu mwinshi abarya ziriya fizumye babitse ziba zirimo umunyu mwinshi ariko ntitubitekereza ko turya umunyu mwinshi ikindi ni uko ugomba kugabanya amavuta cyane cyane ava ku kunyamaswa ni ukuvuga ngo amavuta meza nigeze kubikomozaho natuka ku bihingwa ubushakashatsi bwakorewe Burayi bavuga ko amavuta ya olive niyo meza mu kuba meza ubwayo muri kamere yayo ariko arahenda nandi mavuta yose aturuka ku bihingwa y'ibihagariya y'ubunyobwa yose ni meza kurusha aturuka ku nyamaswa ariko noneho ugomba kureka itabi si ukurigabanya no kurireka ibyo buri muntu nawe ni ibintu agomba kwigengaho ibya ya nzoga twavuze ibyiza no kuyireka ariko udashoboye kuyireka wanywa nkeya nta gipimo natanga ariko buri muntu yanywa nyinshi ababizi navuga mbese ko ibyo ni ibintu bireba buri muntu ku giti cye kugira ngo yirinde kuzafatwa n'iyo ndwara cyangwa si iyo yayifashwe ariko n'iyo wayifashwe hejuru y'ibyo byose ugomba kongeraho imiti imiti kandi uhabwa na muganga ntabwo ari muganga w'umutima gusa muganga wese wize ubuganga cyane cyane ufite specialité yari yose yo mu buganga rusange si w'umutima gusa yagashoboye gukurikirana umuntu ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso ariko ya miti igomba kuyinywa buri munsi haba mu gitondo na nimugoroba haba biterwa n'umuvuduko wawe ukureshya biterwa n'imiti ikubereye navuga mbese ko ibyo ni ibireba buri muntu ariko noneho iyo bije mu byerekeye noneho leta nta kuntu wavuga ngo uzashyiraho gahunda yo kuvura umuvuduko mwinshi w'amaraso iri ukwayo niyo mpamvu mu Rwanda ndetse turi mu bihugu by'icyitegererezo niko navuga habaye icyo kintu cyo gushaka ko indwara zitandura zose zigira porogaramu zihuriza hamwe ikigo cyitwa RBC gifite mu nshingano zayo indwara zitandura zifite division yazo muri iyo division harimo unité ireba indwara z'umutima hari za gahunduro zikorwa mu rwego rw'igihugu kugira ngo izo ndwara zose zigabanuke harimo n'ikibazo cy'indwara y'umuvuduko mwinshi w'amaraso rero mu rwego rusange hagomba kubaho gahunda za leta
icyambere n'ambere zo kugabanya cyangwa gukangurira abanyarwanda gukurikiza za nama twavuze kuri buri muntu ni kuvuga gukangurira kwigisha abanyarwanda gukora imyitozo ngororamubiri hagomba kubaho amategeko agabanya itabi kandi arahari arahari iryo tegeko rirahari mu Rwanda usibye ko uyu munsi nta uramenya neza ni gute rikurikizwa ese rikurikizwa bihagije uku kwezi nabonera kuvuga yuko harimo naho umunsi mpuzamahanga wo kurwanya itabi mu isi hose hari gahunda ikomeye irimo itegurwa mu mpera z'uku kwezi yo gukangurira abanyarwanda kureka itabi wowe niba utajya kwa muganga na rimwe bazabibwirwa n'iki se kuko ni indwara baravuga ngo bavuga ko ari rwica ruhoze ntijya igira ibimenyetso simusika iyo ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso ushobora kurwara umutwe ushobora kumva wakoze cyane ukumva urwaye umutwe ukumva urananiwe cyane kenshi ukavuga ni stress nananiwe ukagenda ukaruhuka bikagenda neza ushobora kubibana imyaka utazi kuyurwaye irwica ruhoze nta kimenyetso simusiga uburyo bwonyine rero bwo kumenya kutawurwaye jya kwipimisha kwipimisha kandi byarorohejwe ahantu hose assurance zose zirabyishyura kuba wakwipimisha utanarwaye kugira ngo ugende barebe kutarwaye rero buri muntu wese nakangurikire kugira ngo ajye kwipimisha nicyo kizatuma tumenya yuko urwaye umuvuduko w'amaraso cyangwa utawurwaye murakoze cyane docteur namwe murakoze mwabyumviye rero ni nahanga hadusoreje ikiganiro ubuzima bwawe twabateguriye kuri uyu munsi reka mbararikire kuzongera kubana natwe ku munsi w'ejo mukomeze kugira ubuzima bwiza